Tugiye kubagezaho umugani witwa Mutima Muke wo mu Rutiba, igice cya mbere. Umunsi umwe imbwa yarakugendeye ijya gushaka ubuhake ku ngwe. Ingwe irayibwira iti: "Ko imbwa mukunda amagufwa, naho twe tukayazira, naguhakana." Imbwa irayisubiza iti: "Impamvu duhekenya amagufwa ni uko tutabona inyama. Mbonye inyama, amagufwa se kandi nayashakwaho iki?" Ingwe iti: "Genda ujye wirinda amagufwa, inyama nzajya nziguhahira." Nuko iremera, birabana. Bukeye ingwe ibwira imbwa iti: "Umuja nicyo akora. Abana banjye ngaba, ujye ubanderera, nimpinguka ubanzanire bonke. Ninjya guhiga usigare ubarinze, ubakinisha, bo kugira irungu. Kandi nongeye nkwibutse, uramenye ntuzagire igufwa uhekenye, ritazanyicira abana." Imbwa iti: "Nzagenza neza uko ubishaka." Ingwe iramukana umuhigo, iragenda. Imbwa irya inyama nyirabuja yayisigiye, inakinisha ibibwana. Ingwe ihingutse iha imbwa umuhigo, inayibwira ngo izane abana bonke. Imbwa izana ikibwana kimwe, kirabwagaguza, gihaza igisubizayo, izana icya kabiri, kirangije izana icya gatatu. Ingwe irishima cyane. Imbwa ikarya inyama, amagufwa ikayata ku gasozi. Hahita iminsi ibigenza ityo. Hanyuma ingwe ikajya itaha ubusa, inyama zirabura, imbwa irasonza. Umunsi umwe ingwe ijya guhiga kure. Imbwa inzara iyirembeje ijya aho yajugunye amagufwa, yegura igufwa rimwe, irahekenya koco koco koco. Igiye kurimara, akabaru karataruka ngo tu, kikubita mu jisho ry'ikibwana cy'ingwe. Imbwa nayo izirikurikiye, isanga icyana cy'ingwe ijisho ryaturumbutsemo, kirasambagurika. Ntiyarushya ibaza igica umutwe, irawuzika agahimba, irakivonora, yicariraho. Ingwe ihingutse ihamagara abana ngo bonke. Imbwa izana icyana cya mbere, kirangije izana icya kabiri, hanyuma isubizayo icya mbere. Ku mubare bishyika bitatu. Ingwe irishima ngo umuja wayo arera neza. Isubiye guhiga, imbwa irasonza, maze iribwira iti: "Igufwa rijya kwica umwana w'ingwe ni uko narihekenyeye hafi. Noneho reka njye kure ndihekenyereyo." Irarijata, iriruka, ijya hirya y'umusozi, iraryahuka. Igiye kurangiza yumva ngo tu, imenya ko ari ikibaru cy'igufwa kigiye kwica ikibwana cy'ingwe. Yiruka kubura hejuru, igeze aho ikibwana kiri isanga kirasamba. Igica umutwe, irawutabika agahimba, irakamira, maze yicarira hasi. Ingwe iza guhiguka, ihamagaza abana ngo bonke. Imbwa izana icyana gisigaye, kironka, kirangije irakijyana, igeze hirya irakigarura, kironka, igisubizayo, iragikanda kiraruka, irongera ikigarura ubwa gatatu, kironka, igisubiza mu ndiri yacyo. Ingwe irishima ngo abana bayo barabyibushye. Sijya wahera hahera umugani. Iki ni igice cya mbere, turakomeza n'igice cya kabiri. Mukomeza gukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo mukomeze mugerweho n'imigani myiza, kandi umugani ugana kariho.